Umva wa mugabo, ugiye kunsohokera mu nzu zino tariki utari wishura inzu. Nta n'isoni ufite, uramvira mu nzu, nta n'ibisobanuro nkeneye, kandi ushobora kuba uri n'umujura. Njye ndi miliyoneri. Miliyoneri? Njye mu kanya mfite viza nsohokana hanze y'igihugu. Reka reka, nakubwiye ngo sohokera, nta yindi magambo nshaka kumva. Basi mbabara, njye uyu munsi No, ndarara nawe nkwishyuye. usohoka, nta bindi bintu. Akabagore b'iyi minsi mwagiye koko Bamaze mwubaha. nakubwiye ngo sohoka. Sinzi, guhera kera hose naraza nkakubwira ko ati ndi umujura. Njyewe nishyura viza, nishyura buri kintu kimwe cyose gishoboka, ariko mbabarira, wajya umbabarira koko ukanyumva koko. Nta wundi busobanuro nakubwiye ko nkeneye, nakubwiye ko nkeneye. Wagiye unyumva, wagiye unyumva. Genda nawe, genda. Ase wajya umbabarira ukanyumva Genda. koko. Abagore b'iyi minsi. Ipfu kagorama izuru. Ndamunigagura n'iminsi ibintu amaze ankorera. Umva, ndamuvunagura, ndeba ibintu muri iyi minsi amaze ankorera. Bukeye twimigura ibiri y'inkote ngo araza azayidoda. Ndumva ndatamwica pe pe pe. Bwenge kuri mwanya yivugishwa, byagenze gute? Nawe na Gasake antwarira imyenda n'imiguriro ibiri y'inkweto, none nsigaye nirirwa mu mwenda umwe. Ubwo se uzahari? Yebwo nzahana ari, ahubwo se wajyaga kuyimuha wabanje gutekereza? Umva nawe, ibi bintu uri kumbwira si umuntu n'abandi se baza kuyimana atabanje gutekereza? Ntabwo nari kumwizera. Nyine ni umuntu nk'abandi, ariko urumva ko ari umujura. Ngo ni umujura? Ngase wamfashe tukamujyana kuri polisi, akaba yanantwariye n'ibintu byose. Ndamuhitana rwose, ndamuhitana. Wowe uri kujyayo ko nta mwana wemerewe kugenda mu muhanda izi saha? Ugize ngo iki? Eh? Urimo urajya he? Ndi kujya aho nshaka. Urimo urajya aho ushaka? Urimo urajya hehe se nyine? Ndi kujya kandi aho nshaka. Ariko iby'iki gihe, nari nzi ko ari abantu basaze bakuru, none n'abana batoya barasaze. Urimo urajya he? Uri kujya he? Ndi guca aho nshaka. Uri guca aho ushaka, uri guca aho ushaka, urimo uraca he? Subirayo ugende. Ubundi wa kagabo ninde uri kunsubisha inyuma? Ni njyewe uri kugusubirisha inyuma. Izi saha ugomba kuba uryamye mu rugo, kuko nta mwana wemerewe kugenda mu muhanda izi saha. Uranyumva neza? Urakoze kubyumva. Ngaho tugende, tugende. Eh, uri kunyanduza, uri kunyanduza. Ahubwo mbwira aho Gasake ari, umbwira aho Gasake ari, mbwira aho Gasake ari, ibindi ubireke. Ngo ndi kukwanduza, ngo ariko uri guhiga Gasake? Gasake wa wundi w'umujura umwe wanyibye inkweto n'inkweto zanjye njyana mu kazi n'imyenda. Uriya nagiye kumurega baramufunga, baramufunze, bararushye. Umva, ahubwo kosha yakwibye gute? Nta kumiro, nta kumiro. Ngwino, ndamuzi, ndamuzi, ariko ntabwo nzahana, ariko kuko bahora bamufata buri gihe. We, uriya ngo ntabwo nzongera kubona imyenda yanjye. Uzayikura hehe se? Uriya ko ari umujura, aragurisha, ararya, ararya, ararya. Uriya ni igisambo ryahamye, uriya ndamuzi, ndamuzi. Umva do, si ureba do, nageraga inkweto zifunze, none reba nsigaye ngenda. Ahubwo n'izo nkweto arahita azikwiba, n'utwo twenda wambaye aratukwiba, utaye wambaye ubusa. Ugize ngo Namara kujyana uko wasubirayo. Uriya ni umujura, ndamuzi reka. Si Gasake umwe muremure, umwe ufite utuntu gutya, umwe Gasake niwe rero, niwe, ndamuzi. Nzi ko Baramufunze. imyenda yanjye natazongera kuyibona. Iyo myenda, umva, ahubwo kuraho, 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 nanjye ndamuzi uriya. Ancuje umutwe pe, ancuje umutwe. Asigaye yiba n'imyenda y'abaturage. Umva, ndamwica noneho, ndamwica, ndamwica. Ngiye kumushaka ubu ngubu, ngiye kumushaka, ndamwica. Reka nigendere. Aha, ariko abana bo baranyumije. Ngaho genda umushaka. Umva, numubona na polisi zakuye pu. Umva, njyewe namaze, ngiye no gukuraho. Ikigoryi ishadagaso. Kinjye numva uri kuvuga Gasake, Gasake yagutwariye iki? Uri so uri kumbaza iki petit? Ubundi Gasake nyagukubitwa ni uzi uriya mugi. Ugize ngo iki? Weka nimufata ndaza kukwereka imyenda yanjye, inkweto ibishe nako. Wimbaza ubusa mani, wimbaza ubusa. Nanjye yantwariye imyenda, ntwarira inkweto n'inzu. Umva, n'ubu ngubu nta nzu mfite. Umva, uku nguku mbona ni uko meze. Petit, ahubwo duhuje ikibazo, kanze nkwereke. Ngwino tujye kumuyigana. Eh. Ndikumva dufatanye ikibazo. Reka tugende kumushaka, nibiba ngombwa tumujyane kuri polisi cyangwa tumwihanire. Tugende. Dore ngiki, ngwino hano, umva twagiye. Polisi, muranshaka iki? Muranshaka iki? Muranshaka iki? Muranshaka iki? Yohereza ibintu byawe. Mwebwe mbere muri deni. Oya, ntabwo nakurekura man. Oya, njye ntabwo Oya, mbyumve. Mundekure, mundekure, mundekure. urabiza. Mundekure, mundekure. Reba ukuntu mumfashe, twagira ngo ndi umujura. Njye ntabwo ndi umujura, mundekure. Reka. Mundekure, mundekure. Siko Sibyo? wabyibagiwe. Reba ariko, reba ariko, reba ukuntu mumfashe ariko, reba ukuntu mumfashe. Ndabateza polisi mwebwe, ndabateza polisi mutangiye. Reba ukuntu mutangiye kumfata, reba ukuntu mutangiye kumfata. Ugendesha ibirenge. Ubundi mwebwe nabatwara iki? Mwebwe nabatwara iki? Imyenda yacu wadutwaye n'inkweto nkaziga. Wewe mufite imyenda. Ikintu kirambabaje ni ukuntu twagwi tukaba tukubonye aka kanya. Mumiga se ideni ryanyu mbarimo mwebwe? Wiki? Ubundi ndakwifatira, ubu uramereza ibintu byanjye byose utwaye. Wowe nagutwara iki? Ubundi icara aha ngaho. Ninde wicaye hasi? Wowe. Njye nica hasi? Hari undi ndakubwira atari Ntabwo njye wowe. nakwicara hasi. Numva uyu munsi nta hantu ncikira, icara hasi. Njye ntabwo nakwicara hasi. Icara hasi. Oya, si oya, kunukunsuzuguza nawe. Umva, ntabwo ncika, ntabwo ncika paka. Umva, uyu munsi urameza ibintu. None se Amasaha nta kintu ufite mwana. Ariko mwambabariye ko Genda na bandana, Shakira uyifashe. None se sindi umuturage nk'abandi njyewe? Iyo bandana. Oya, twumvikane, mwumve, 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 twumvikane. Wowe bakwita gute ubundi? Wowe bakwita gute? Ntazirambwe. Ugize ngo iki? Ndakuzirika amaboko. Oya, buretse kumuzirika, buretse kukizirika kitaza kugira kitaza no gushaka icyo kintu. Nyine mureke twumvikane, mureke twumvikane, mureke twumvikane. Oya, twe tubwira ahantu wabishe tugende tubize. Okay, ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Wowe nagutwariye inkweto. N'imyenda. Ugize ngo Ni inkweto gusa nawe uri kumbwira. N'imyenda. Umenye. Reba gufata, reba kwifata ukiba uyu mwana, reba kwifata ukiba Uyu mwana. Oya. Urabona mfite umwenda umwe, uzi ko nirirwa nambaye uno mwenda kubera wowe. Oya, we mureke, we mwihorere. Urayama nayuma. Wowe ndabishe, ndabishe. Uratwishyura iki? Reka amaguruke ngende ahita Nta yabahereza. phone ntakisha. Ngende ahita yabereka, ndabereka ahantu mba nayabitse, si ngende ndabereka ahantu mba nayabitse. Ari he? Yego, n'uwo nguwo rwose bamwita Gasati, n'uwo nguwo. Ubwo ni mutinda, umva yanabaza n'abaturage. Abaturage yarabazengereje, ugira vuba babwira. Ugize ngo iki? Nimutinda muzasanga twamumenya amaso, ahubwo twamura. Babwire bihute, babwire bihute. Mwihute, mwaramubuze nguyu. Ziba ko twagifashe. Twagifashe, twagifashe cyice. Ubwo reka natamara amayinite Zana y'abantu. amayinite utaza no kuyamara. Ubwo reka mufate ataducika. Oya, ntabwo ari buducika. Icara kuri uko kuguru, icara kuri uko kuguru, utaza no guhaguruka. Gasake aho nabereye ndago. Mukande subscribe kuri Gasake na Kidamage, murumva? Wabibabwiye byose? Yego. Mukuri subscribe kuri Gasake na Kidamaye, tugiye kuzatubana na Bwenge. Wazibifashe byose? Eh. Ngo twigendere, twigendere.